Bugesera dukizeho cyane muri byinshi harimo n'amajwi agororotse sibyo ndagira ngo rero turushe aho ngaho n'abanyamujyi hano badufashe n'amadrapo yacu Paul Kagame Nakoze nyakubahwa Chairman umuryango wacu FPR Inkotanyi amazina yanjye nitwa Ingabire Butera Jean ariko abenshi bakaba bazi nka Butera Rhodes ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi ni wo mwuga wanjye nyakubahwa Chairman kubona aho umuntu ahera n'abasoreza avuga ibigwi byanyu avuga ibyo mwadukoreye nk'abanyarwanda n'abanyarwandakazi biragoye ntaho wahera ntaho wasoreza ariko njye ndibuka nyuma y'uko muhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 haba ku muryango wa papa n'uwa mama nasigaranye n'abantu batatu hanyuma ariko nta gihe cyaciyemo babiri nabo baragenda muri abo babiri hari harimo na mama wanjye nsigarana n'umuntu umwe noneho uwo muntu umwe nawe yari mutoye ubundi yari akenewe nawe kuba yabona umuntu umurera ariko afata inshingano zo kurira akana yarasigaranye ariko njyewe tuba mu kazi sukata cyane ubuzima bw'ikibazo hanyuma akajya ashaka uburyo kitwabaho abona akazi k'ubwarimu aragenda ariko akabona ahantu kure cyane bikajya bituma asiga mu gitondo nka saa cyenda z'ijoro ndetse akagaruka bitinze asigara muri ka kazi ako kazi twakitaga ikibahima kubera yuko nyine katukiraga kuba hanze asigara muri ka kazi rero nari mfite akadefu nagiraga ubwoba natinyaga ijoro nkavuga se mana yange rero ibintu bizashokara hanyuma nza gushaka tekiniki ubwo rero ni ubwoba ntabwo buzashoboka njyewe ntangiye guhangana n'iri joro n'amanywa nzajya ndara nsakuza mbyuke nsakuza ndirimbira hejuru ku buryo niba ari umugizi wa nabi niba ari umujura niba se wenda ari igisimba kuko narakana gato kuvuga n'igisimba cyansanga mu nzu kikananje cyangwa se umuntu waba yamenya amakuru akavuga ati uyu mwana w'umukobwa ni kazi uko wenyine nanamuhohotera ibyo bintu byose ntibyiteranya bikumva rwa rusaku biciwe bivuge biti kano kazi ukarenzwe ibintu narabikoze tekinike icamo nta kintu nabaye hanyuma urwo rugendo natangiye amashuri abanza primaire ndayiga irarangira ariko mu kurangira tugira kubaza ngo se noneho secondaire umuntu arabigenza gute ibintu byari ibibazo turi kubuza imitima tugira gute dusanga mwaduciriye secondaire narayisira narangira nta giceri mutwishyuriye ibyo ntabwo byarangiriye aho ngaho na universite nayo ndayigira narangira ariko hagati ubwo ngubwo niho natangiriye n'umwuga w'ubuhanzi n'ibiki n'akantu kagenda kaboneka akantu nta mafaranga ari kuba camani noneho hanyuma ntangira kuvuga rero ibintu biri gucamo akantu kari kuza fayini ariko nakomeza n'amashuri nta kibazo nkomeza no mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se masitazi nshakisha ishuri ndibona ku ishuri ry'abanyamerika riri hano mu rwanda ryitwa Oklahoma Christian University njyayo bankubita ibiciro none ibyo biciro birahambaye biri hejuru umuntu umwe arambara wese kamuri uri ahantu gutya amafaranga ubwo ntabuteye ubwoba ndavuga niko bimeze arambwira ati rero ikintu ushaka kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga kubera yuko andi yose asigaye guverinoma y'u rwanda mubereye umuyobozi nyakubahwa chairman barabirangije barayishyuye umubyeyi hanyuma urugendo rurakomeza nyakubahwa chairman murumva arambwiye akantu karaboneka nari mfite inzozi nyinshi cyane mu nzozi nyinshi zaciyemo n'izitaracamo hari harimo no kubaka inzu kuko naravuga aka
akakazi nakuriyemo gato yagene inzu nini kuburyo icyumba nzajya mba naryamyemo atari icyo mbyukiramo rwego rwo kwisanzura hanyuma nangira gushaka rero ahantu nagera Kigali nkabona akantu kakabanza gatoya ntabishoka ahantu hose nkabona ntabwo bishimye ndakomeza ko abacamanza mfatanyije n'umufasha wanjye Clema turamanuka turenga ikirere kinyara ahantu tubona hariya agasozi hejuru ahantu bita tugera ahantu bita Karumuna ubwo ni ubwo nubwo twinjiye Bugesera ni uko nguko ninjiye abantu ba Karumuna bahari na Bugesera muri rusange bageze muri uriya musozi ya Bacamanza tureba kariya Kagera kwa bahagaze ari amazi uhita ubona ari urwererane ibintu byo kubasa na nyaruguru ntacyo ushobora kubona kandi tuvuga naha n'ahandi naha twashakaga nitwaza twenyine amakuru nitwayiherana dushaka bagenzi bacu ba Tom Close ba Platini ba Debe abartiste batandukanye ndetse n'inshuti z'imiryango ko twari twarabonye n'imiryango turaza turubaka ariko muri iyo process nyako bacamanza barabanyakigali nabo ntabwo baboroshye n'abacane bamwe muri mu ntagari bose baguca intege baratangira bavuga se ririya shyamba mugiyemo mu muziki mugiye mu ishyamba kwiyoboraho noneho bakatubwira bati rero niba muri abantu bigize abantu bakunda ibidukikije amashyamba mutwemeze mugende mu mashyamba ya za Nyungwe tubabone tubashime tuti mwarakoze cyangwa na Nyungwe niba ntoya mwambuke mujyaga ku by'abaturage hirya tubemere nyine nk'abantu bakunda amashyamba umuntu rero w'inshuti yawe ukwegereye ashyizeho ako kantu ntabwo ubura kugira ngo ikihango ariko nyuko wacamanza ikintu cyadukomeje tukaguma muri ubu Bugesera ni vision yanjye ni uko twizerera muri mwebwe twaravuze tuti twarebye vision mufitiye u Rwanda tureba vision mufitiye buno Bugesera noneho tukishyira tukiganiza tukavuga ngo zitubugishije ukuri umusaza agize gutya afata ikibuga agikubise mu Bugesera afashe imihanda nyako bacamanza hano hari abantu baca muri iriya mihanda ya Kahanga baza hano i Bugesera bakifotoza bakabeshya ngo bari bari mu Burayi kandi bari bari mu Bugesera akarenge ibintu byose kavuga ati ndaguma hano byanze bikunze turahaguma bigenda neza turatura turatekana ariko noneho nyako bacamanza ikintu mwadukoreye abantu babajene turavuga ngo mwakoroze umuti mwadukoreye umuti mu buryo butabaho tugiye kubona tubona uburyo butunguranye mwebwe na madamu mutubereye abaturanyi Bugesera no ibintu mwashyize ku rundi rwego nako bacamanza ibintu ba bantu baduhamagaraga batubwira mwagiye mu mashyamba mwagiye w'iki byose bajya kumva kumva umuntu araguhamagaye alo wanshatiye akabanza niyo kaba 15 kuri 5 ariko nawe ngatura mu Bugesera ugatibuka ya magambo yakubwiye ukambwira umva zamuka mu ijuru rya Gasogi naho hari ibibanza n'ibiturire Bugesera bwararangiye bitaranye atanga nuko wacamanza nkuko nabivuze ntangira ni ukuri ntabwo umuntu yabona ukuntu akomeza ikiganiro biragoye rero muraza gucisha amaso muri aba banyabugesera ikintu muri bibone cya mbere igikumwe cyabo kiri tayari bameze gutya ariko nawe abanyakigali ni uko nguko twebwe ndi Bugesera ndabeshya igikumwe cyacu kimeze gute ni gutya yako wacamanza itariki ya 15 yaradutindiye sinzi umuntu washyizeho ni kure bitaho ku buryo mu rwego nyine rwo kuba tayari tuba tumeze kurya kuvuga uti ntawamenya ushobora kuba uri gupita afite aho ngaho ukabona akantu k'agafomu kariho igipfunsi pa ukaba uratewe ibimanukiye uragiye ukagenda utarasezeye abanyabugesera barabizi ko ako kageso uca batarasezeye ataba ari ubwambere bagakoze ariko nuko nguko turi tayari nyuko wacamanza
hari igihe ubura n'abantu narigiwe uhura n'abantu bakavuga ngo ayo iryo terambere iryo Kigali ahandi hose ntari hari n'ibiki kandi bakuzi gatambwe ko bizuko ahandi hose ni wumva kandi babazi ukuri bakaba icyo bavuga zangwe mweza abo bakazishyira hirya ukaba mu kuri nyine ukikomereza rero ntabwo ntabwo twabona ukuntu tubashimira ku bacamanza twatwana twari duto turabona twatuzura tw'udupfubyi tudafite icyerekezo tudafite uwo tubwira tutazi ngo ejo bizajya bimeze gute mwana tureze turakora tureze turakura tubamo abantu bakuru bazima aribo batwibwe keretse kuri icyo twarashibutse natwo twagize utundi twana twana twaje ubungubu iyo turi kuririmba ntabwo turirimbishwa n'agahinda turirimbishwa n'ibyishimo ni bamwe mu banyarwanda bato bishimye nta stress bafite kubera yuko babona icyizere mu babyeyi babo narakoze cyane nyakubahwa Chairman iyo twebwe baraye ijoro nitwe turi bara nitwe tuzi aho tuva n'aho tugana iyo dutekereje ku bintu byose mwadukoreye tukaba abantu nkabampagaze ahangaha ndimo kuvuga gutya ntarigeze mbona yuko icyo cyizere gishoboka twumva tubafitiye umwenda munini ni umwenda tutabona ikintu twishyura ni umwenda udashobora kuvamo gusa nk'abanyarwanda urubyiruko nk'abajene ikintu twabizezanya ko bacamana nuko turi bato batari gito turi bato batari gito kandi ikindi twabizeza nuko aha n'ahariho hose muzashimura ibirenge muzizere yuko twateje intambwe ibi intambwe zacu zishingiye muradufite kuri ubu n'ejo n'igihe kizaza gana ku musozo nyakubahwa Chairman aka ni akantu kanjye ariko ndabizi yuko n'abanyabugesera benshi tukahurije twamusitiye gahunda ntirangira mwaruhutse ibintu bimeze neza kayibabwiye yuko twebwe turi tayari inkoko niyo ngoma ariko ruri bigenda neza mwabonye umwanya mwaruhutse muzagire gutya mudutumire nyakubahwa Chairman mudutumire n'abanyabugesera b'abaturanyi hariya mu rwuri rwanyu kabisa tuze tuze nyakubahwa Chairman dutaramire ziriya nyambo twishime twinegure mu kinyarwanda rero habaye ibintu nk'ibi habaho no kwinegura tuze twinegure ubuzima bukomeze neza murakoze cyane hanyuma rero turi kumwe FPR
mbibutse yuko FPR ari umuryango w'abanyarwanda bakira bose daheza ndetse n'ibigwi byabo bibonwa na buri wese none ngira ngo mufashe n'amashyi menshi cyane ariko menshi twakire umubyeyi Madame Kabalisa uhagarariye ishyaka rya PL afite byinshi bikomeye yavuga ku muryango wacu amashyi menshi murakoze cyane reka mbabwire mu ndirimbo nyinshi dufite cyangwa afite hari indirimbo ivuga ngo n'abandi ntibazabashuke ku mutandukane n'uwo mukunda murarye muri benge kuko bagira bate baramushaka mwitonde twagiye turi kumwe umva ngiye gutangira utuze ariko namaze kubona ikintu sibyo aho ntangirira ninjye yo hasi abantu b'iki gihe nibazabashuke mutandukane urajyurime twese witonde mukomeze ubiyame nibazabashuke murakoze andukana na babandi babeshya ababo ni Shwadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe Neo Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwaho umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi ku bashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau Waruzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hijya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi. Muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hijya no hino ku isi. Akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereye yo kuko dufite abakozi hijya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye. Ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi cyo waguze tukakigugereza iwawe. Wikikanwa duhamagara kuri nimero 0788331317 cyangwa udusuraho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe.